Uwavuga ko kuri uyu wa kane amazi atakiri yandi ntabwo yaba abeshye, kubera ko niba mubona umugabo nk'uyu nguyu wuje ubwema w'ibigwi n'ibirindiro, niba umubona mu gataka yitwikiriye imvura atitaye ku cyondo kiri mu nzovu yamaze kuhasesekara, wahita wibwira ko ibintu byahinduye isura. Inshuti bakunze ba Tuza TV, kamera zacu ziri tayari cyane mu nzove, ariko tuhabonye umugabo udasanzwe. Mwamubonye namwe, nuko abasore baje mu mvura nyinshi, mu cyondo cyinshi, mu mvange y'ibyishimo n'umunezero. Twageze mu nzove, kamera za Tuza TV turi ku kibuga ndani, ariko uyu mugabo muramubonye cyane Prosper. Noneho nta nubwo aje n'imodoka, my friend, noneho nta nubwo aje mu modoka. Hehe, reka nze mbaganirire. Ariko nuko abasore bamaze kuhasesekara cyane, nabaha ikaze, nitwa MC Johnny Brian. Ni uku nguko abasore bagiye basesekara mu nzove aka kanya. Dore ngaba kabisa barimo barasohoka mu modoka kuri uyu wa kane. Ngo Azizi Kurunya Basa ni Mr Rushinika, abadefanse basigaye bamubona bose bakajya inama bati mufate mufate, bakabura aho babigenza. Yitwa Pavel Nziraciyeho, yitwa Isudi yanyu mubonye cyane, yitwa Adama Bagayegura mubona cyane, yitwa Pascal Petit Messi uramubona cyane, yitwa Paul Sindi Jesus ma pira cyane, yitwa Tambwe Gloire Ngongo ari kumwe na Musora Prince Junior. Kunze bagikundira mwese, mubona abasore banyu kabisa bagenda basohoka gake gake, urabona cyane bamwe sindi kubona ba Abdulaziz Baba Kamero, mubona cyane Shanda yishimiye kino mu kibuga hagati, yitwa Yves Habimana, umusore watakira Rayon Sport mu iyi minsi, ariko mu iyi minsi abasore ba nyabo nibakiri Rwanda atazagarukamo. Emery Bayisengura mubona cyane, Nshimiyimana Emmanuel Kabangura mubona cyane. Uyu musore yitwa Niyonzima Olivier Sef Kambana roho, yitwa Ntarindwa Aimable, urabona neza cyane abasore barimo ba urabona ari Omar Serumogo, uramubona umunyezamu witwa Yves Mugisha, uramubona cyane witwa Fiston ndetse na Rushema Chris, uramubona cyane umusore w'umusirimu cyane yitwa nde, yitwa Tony Kitoga ndetse na Mohamed Cheri. Binjiye gutyo, ngiye kwinjira bati wa muhungu uzasoma ibitabo mve na radio, ntabwo uyu munsi wemera ukandagira ahangaha. Ndabana nta kibazo, kamera za Tuza TV mfa kuba nibereye ku kibuga cyane, ndabikurikirana cyane. Uko ndi kumutoza witwa Aruna Feruz yaje atwawe na n'umugabo witwa Eric Gisa Irambona. Abakunzi ba Tuza TV, aka kanya rero turi mu nzove aka kanya kuri wa kane, menya ko tutitaye ku mvura nyinshi n'ibyondo biri hano, twavuze reka tuhagerere, tubagerere kujya tubabere ku gihe neza cyane, dukurikire ukuntu ibintu biri bugende. Ariko byahinduye isura, nta muntu wemerewe kwinjira hano byakaze, ariko banza wumve akantu ubundi ngaruke mu kanya. Abakiriya bacu bamaze gusobanukirwa neza ko imari idasaza kandi itagihomba ni ubutaka. Ngwino ngo ikibanza kigurishwa hano i Masaka, Kicukiro, ahitwa Mbabe, kuri miliyoni 7 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyi ni promotion, abantu bose bari gusoza umwaka bagura ibibanza byiza. Ngwino nawe wiguremo icyawe kandi utwizere, turakugezayo neza. 0783 42600 niyo nimero yanjye, mpamagara nkugezaho imari ziri, ubundi gukorerwa mutation ako kanya, kubera ko twasobanukiwe ko imari idasaza ari ubutaka. Murakaza neza mu mari y'umunsi. Asante sana, mbahaye ikaze mwese mukunda kandi mukurikira Tuza TV. Ni MC Johnny Brian nkabarwira hamije menego rwa mirindi makabarasi ya Rugina umutarami byahamye mushaka muzira imbeho mu ndaho nataramye abyaye bavuza impunda abagabo bakivuga imyato, kandi igitaramo ndimo nta rungu kigira. Nitwa MC Johnny Brian, ufite ubukwe wabyumvise ko ugomba kumpa akazi cyane, ubundi nkabuyobora nkavuga amazina y'inka, ibintu bikagenda neza cyane. Gikundiro, ngarutse ku ntama yacu rero, iyi kipe njya mvuga nti nubwo inzuzi zaba wina amakaramu akaba nk'ibyatsi ijuru tureba ari umuzingo, bazi kwandika bagahura, ntawatsinda ngo avuge urukundo. Iyi kipe tuyikunda kandi abakunzi bayo bayikunda ubutitsi. Umwambaro w'ubururu n'umweru babera iteka. Nawe uyikunda uri mu Rwanda rw'imisozi igihumbi cyangwa uri iyo giterwa inkingi, ndavuga mu mahanga muri diaspora, mwese mbateye iteka rizira itiku, kandi abari mu bihugu bitandukanye mwese mwiyumve nk'abari mu rugo cyane. Ni Tuza TV, turi cyane ku myitozo ya Rayon Sport kuri wa kane. Abasore bari gukora imyitozo gake gake bitonze, ni nako bari gutegura cyane bidasubirwaho umukino bazakina n'ikipe ya Marine FC ku cyumweru tariki ya 2 z'ukwa 11 2025. Wakwibaza ngo noneho bimeze bite ko hari abakinnyi ntabonye basohoka mu modoka? Ntabwo wabonye Forenganye, ntiwabonye abandi basore batandukanye witwa Dirisa Kuyate, ntabwo wamubonye n'abandi bakinnyi batandukanye, Abediro kandi bigira Imana ntabwo wamubonye, ntabwo wabonye Asumani Kumana. Birumvikana abasore ntabwo babonetse, abari bitezwe ko bashobora kuboneka ni Dirisa Kuyate, ariko nka Forenganye urabizi ko acyafite imvune, n'ubundi ntabwo yakora ibintu byinshi cyane, uretse ko n'ubundi ashobora kuza gukora. Ariko icyo nzi cyo nuko ejo yarakoze kandi yatsinze ibitego bibiri muri entraînement z'umunsi w'ejo. Ni umusore ejo wari uri mu ikipe B, ni umusore witwa Forenganye. Abareba biteguye n'igishyika cyinshi bavuga bati azagaruka mu bintu bye ryari? Gusa kuri inshuro kuri Marine abareba ntibamwitege. Impamvu batamwitega nuko ari umusore utaragaruka neza. Ntabwo Rayon Sport ishaka kumwirukansa ngo abe yaza gukina mu by'ukuri atarakira neza imvune yiwe. Ni imvune amaranye hafi y'amezi igera mu 10 afite, kuko yavunitse kuri match Rayon Sport yakinagamo n'ikipe y'Amagaju, umukino wo kwishyura umwaka ushize. Kuva yavunika rero ubu nibwo arimo agenda agaruka akina buke buke kugira ngo yongere abe yaba umukinnyi ukomeye. Ivi rye ryamaze gukira n'abaganga bamaze kwemeza ko ameze neza, niyo mpamvu yatangiye gukorana n'abandi noneho. kibuga, yatangiye gutusha kuri baro, ariko ntabwo arizerwa ku buryo yajya mu kibuga akaba yarwanira ishema ry'ikipe ya Gikundiro. Birumvikana rero. Ubwo rero nk'umusore witwa Asma Ndikumana we azaza mu kwa 12. Kuri Fall Ngagne icyo wamenya nuko biteganyijwe ko azaza nibura mu kwezi kwa 11 kurimo guhera. Hanyuma rero uwitwa Fall Ngagne Asma Ndikumana we abareba mwitege mu kwezi kwa 12. Mwaramubonye kandi ngo ndamubereka mu mashusho, dore nguyu rwose, nguyu Asma Ndikumana, nguyu uramubona cyane mu kajezi k'umweru, ariko ama video urabizi ko nafashije ubundi hashize umusore yatangiye gukora. Ni ngo akora iminsi 3 muri Rayon Sport, agakora na docteur muri kine iminsi 2 mu cyumweru. Birumvikana rero yatangiye kugenda agarukamo gake gake, ariko ni procedure, ntabwo bagomba kumwirukansa, bagomba kumutwara gake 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 kugeza igihe azamerera neza. So ni Rayon Sport yiteguye umukino wa Marine mu buryo bwose. Ikintu cya mbere wamenya nuko ngo umutekano mu Nzove, my friend, wibeshye ukazana ibyo gupatapata bahita bagutwara n'amaguru adakora hasi, kuko ndabona abasekirite bapanuwe, nta ninajyaga nihengeka mu kwa kw'ikibuga byasumbanye ebana. Mwumve ko nyine ubwo nyirabarazana nzanza amagi, ariko uko byasa kose amakuru agikundira sinzayabura. Ngira ngo ndi umwe abantu baberetse umugabo witwa Prosper bro, uriya mubonye wo mu mutakaje mu cyonda kandagiramo gikundirira mutogotamo, ntabwo yajya kureba Prosper aguteza sentire, akaguteza hepfo na ruguru, akagupfusha, akagutera igitutu, ariko mpaka abarwana ngo areke ikipe ya Sport yagera ku ntsinzi. Jewe n'ubu ngubu sindakira sesengura ngo nakirana uburemere bukwiye ibaruwa yandikiye vice president we, nka vice president, ibaruwa yandikiye president wa Rayon Sport Tadeyo yitandukanye nawe ku myanzuro yafashe. N'ubu ntabwo ndemera ko iriya baruwa yakaba yaranditswe n'umuntu nka Prosper, ariko nyine yarabyanditse kandi twarabibonye. Baravuga ngo verba vrem scripta monnaie, inyandiko iraguma ariko amagambo araguruka. Biriya bintu yanditse nta mureyo ushishoza ukurikira iby'umupira uzabyibagirwa, ariko icy'ingenzi ni uko abareba bose baba barwana ishyaka n'ishema yo kugira ngo ikipe yabo itsinde. Icyo wamenye nuko uyu mugabo Prosper aje mu Nzove ariwe muntu wenyine wa mbere w'umuyobozi uhasesekaye. Birumvikana yasanze Gisa Eric Irambona nka directeur sportif wa Rayon Sport, ariko nta wundi muyobozi uhari kugeza ubu. Rero nta muntu n'umwe wemerewe gukandagira kuri iki kibuga cya Nzovu uretse umukinnyi wenyine. Ibyo bintu byabaye rucabana, cyakora n'abandi bagabo barimo bagenda bakora ibintu byo gusana ibikoresho hariya mu kigo cya Skol, birumvikana nibo bantu babemerewe gutambukamo, ariko nagiye nkubwire ngo birakomeye. Rayon Sport yafunze details zose ku buryo utabona ahantu humekera ujya kwangura reba ku mwitozo wayo. Yitwa Runa Feruzi arakubwira ngo papa, nimekuja hapa Rwanda kufanya kazi, kazi yangu ni kufanya hiyo. Hey, ntabwo byoroshye rero. Umusore witwa Abedi Lokando Bigirimana nabibabwiye ko muri video ya mbere mu by'ukuri azaba adahari, arimo aravurwa aho yagize ububabare hejuru y'agatsinsino. Mu by'ukuri ni ahantu ni imvune amaranye iminsi akina n'abareyo bakavuga bati ese ko atakishamburiye nka kwa kundi kera yari ameze, ariko nagiye mubwire ko buriya akinira ku musongo ukomeye cyane. Niyo mpamvu yavuze ati kugira ngo nitegure dabi neza izaduhuza na APR ku itariki 8 z'ukwa 12, nimundeke mu kiruhuko mbanze ngane kuri dogiteri wanjye anyiteho, ubundi mu cyumweru gitaha ntangirana imyitozo n'abandi, ndi sasu ndi umurokotera kure. Abedi Lokando Bigirimana nuko yasabye ubuyobozi, nabwo kandi mu bushishozi baravuga bati nagende koko yitegure, kuko aho kugira ngo dukomeye kumukinisha afite ikibazo twamureka akitegura neza kugira ngo ubutaha azabe ameze neza cyane kurushaho, kandi na dogiteri abanza muvure akire. Mohamed Cheri mwamubonye, ariko Mohamed Cheri sinekeza ko uyu munsi ashobora gukora imyitozo kuko mubonye ava mu modoka, ariko afite ikibazo mu nda, ngarwaye mu nda, sinzi niba yorohewe, ariko kuri uyu munsi hano kuri imyitozo ndamuberetse ko ari we unasohotse mu modoka nyuma y'abandi bose. Icyambere nuko muba mwakurikiye amakuru aziri impuha kuri Tuza TV, icyambere nuko muba mwaramaze gukora subscribe, abashyashya twaba twabakiriye umuryango mugari w'abakunzi ba Tuza TV. Nawe utarayikora aka kanya reka ngushimire ko byibuze wankurikiye, iyo ni step ya mbere kandi nziza. Next time uzongera umbone, ariko nawe urwa mbere umbonye cyangwa se ukanyumvise ukaba ari usanzwe ukunda Rayon Sport, uri umusportif se ushaka kujya ubona amakuru ikipe yawe ukunda, kora subscribe ubundi twijyane n'abakunzi ba Murera twiririmbira ngo Rayon niwe dukunda. Niba bikunze tujyane muri njyana yitwa Eric Guitarist. Rayon ni wowe dukunda, nta yindi kipe yangwa ku mutima. Rayon, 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 horana Imana ubutwari n'intsinzi. Oh Rayon, Rayon, oh Rayon. Yes. Reyo, reyo, horana Imana ubutwari n'intsinzi. Oh, reyo, reyo, oh, reyo. Umureyo nyawe ariyandikisha, nanjye nariyandikishije. *702# Yes. Sindi umufana wa Rayon Sports, ndi umukunzi wayo, ntewe ishema na Rayon. Yes. Reyo, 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 horana Imana ubutwari n'intsinzi. Oh, reyo, reyo, oh, reyo. Asante sana, ndabashimiye cyane. Reka twongere mu yindi video. Ni MC Johnny Brani, bye bye.